Gusa nibyo twari turi kukubwira, ubonye ukuntu afite ubumuga bwo kugira. Kandi mbonye ari wowe utwaye inkoni. Oya, nyine amaze iminsi ayitwara, akaba yayirambiwe. Niwe ufite ubumuga, ntabwo areba, ntabwo ajya avuga, ntabwo ajya yumva. Uri kumva, amaze imyaka ye yose atajya abyara. Niwe papa wanjye. Ni mwana wenyine agira, ntabwo ajya abyara. Ntabwo ajya abyara kandi yarakubyaye? Ajya abyara rimwe na rimwe nyine, ajya abyara rimwe na rimwe. Ubwo umubosi watubabara, ukaduha nk'udufaranga tukajya kumuvuza, tukareba ko yaba muzima, nawe akazajya atangira kujya gukorera amafaranga nk'abandi babyeyi. Amafaranga siko nta n'amafaranga afite mu ntoki, buriya biragenda gute? Ihangane, ajya yumva rimwe na rimwe, kubera ko hari ugutwi kumwe kwatobotse. Yarwanye na mama, mukubita urushyi mu mutwe, kurazibuka, ariko ntabwo ajya yumva, nta nubwo ajya areba. Afite indwara nyinshi, umunaniro udashira. Ubu se buriya ntabwo ari kundeba? Ntabwo yakureba, nta niyo wagira ute. Okay, mufite telefone? Telefone yo kugira ngo uduhe amafaranga? Eh. Iyi ndayifite. Ngaho mbwira nimero. 079. Weke. Goodbye. I am going.